Benshi baba banseka, bambwira ngo papa arakazana we, ngo papa aryamana n'umukazana we. Mwana we, nari nzi ko hari n'ikindi kintu kizima ugiye kungishaho inama cyangwa umbwira ngo nkwigishe, kumbe ni ibyo ngibyo. Ibyo byihorere mwana, byihorere rwose, jya ubirenza amaso, byihorere. Mubyihorere mama. Oya, byihorere. Mwese ubundi reka mbanze mbabaze ikibazo: kubera iki papa akunda kujya kwa porofesa, kandi ikindi kiyongeyeho akajya kwa porofesa ari uko porofesa adahari? Yewe papa, icyo nashakaga kubabwira ni ukubera iki ubundi mama ushaka kungira umutoni cyane imbere ya mama? Icyo ni ikibazo cy'umama. Urabizi mwana wanjye, uriya mugore ni mukaso. Rero ngomba kugira ngo mwereke ko atagomba kukubabaza. Si byose. Ibyo ndabyumva, ariko nyine nabwo ntabwo ari byiza pe. Umva rero nkubwire mwana. Ndabonye. Uriya musaza wawe yarongoye amafaranga, yarongoye uriya mukobwa amukurikiyeho amafaranga, kugira ngo amafaranga aturuka iwabo w'umukobwa ajye abafasha mu rugo rwabo. Noneho rero buriya haburayo intambara z'urudaca, iso rwose kuba ajyayo, ahora ajya gukomakoma akiza kugira ngo urugo rwabo rwubakwe. Nyine mama, ibyo ngibyo ndabyumva, ariko nanone nkibaza ibyo ngibyo bihurira he n'uko papa ahora mu rugo rwa porofesa, ikindi agasohokana n'umugore wa porofesa? Urabona papa wawe ajyayo ku muhungu we, ariko akenshi aba agiye kubakiza no guhosha amakimbirane. Hari igihe umukazana we amwiyambaza ati "Yandaje ijoro ankubita cyangwa ntonganya," hanyuma isoko ajyayo, ariko nta kindi, nta kindi rwose. Wenda niba wanababonanye bajyana, ni kwa kundi baba bagiye mu nzira zerekeye hamwe bakagendana, ariko nta bindi. Nyine mama, ibyo ndabyumva pe, ariko se kubera iki abanyeshuri bagenda bansereza, natambuka bakanseka? Ni ukubera iki bahuza ibintu bidahuye? Erega mwana wanjye, ntabwo wabuze uvuga kuvuga. Bihorere bajye bavuga, cyane cyane ko baba bavuga ibitari byo. Wowe ituze, ubime amatwi, ubirenza amaso, wowe ugatumbire imbere yawe, ukareba imbere yawe ibizagufasha n'ibizakugirira akamaro. Naho ubu ngubu uvuga ntabwo wamubuza. Ikindi kandi, so urabona yakwinjira muri uriya muriro? Musaza wawe umuriro arimo, iso arawuzi, ahora ajya gukiza, Guhosha induru zawe, urabona yahinjira? Nyine ni ikibazo mama, nanjye nyine ibyo ndabyibaza bikancanga. Ibyo rwose byigutwara umwanya wawe w'ubusa, bitazanakubuza kwiga neza, bikakubuza ibitekerezo by'ejo hazaza hawe bizakubaka, urumva? Ese ubundi umugabo agiye? Akamwihoresha. Yagiye. Wihoreye, buriya nimba agiye kuririra nyina ngo sizi nimba ari bumuhe ibere, nimba ari bugire gute, simbizi. Ariko si ariko uretse gatoya, sinzi ukuntu ugenda kukubona, mbona wajya mu mutwe harimo ipamba cyangwa amasarabwayi. Wigeze ujya kwa muganga bakoropa mu mutwe? Umuntu nkawe muzima aratinyuka agasuzugura umugabo we, nanjye ubwanjye ntibere, nta soni. Ko numva se utangiye kunkanga? Ko numva utangiye kunkanga? Muganga iki? Si ibyo ndi kubwira ntabwo ari byo. Umva, ngende mbwire mama ko turyamana, noneho mubwire ko ari wowe utuma nsuzugura. Chanel, oya. Rero cisha ihangana. Ntabwo ubona. Ntazi mwana wawe, sinagusobanurira, ntiwabyumvishe koko? Erega mama, yego nasobanukiwe, ariko nanone muramponda sinuga pe. Kuko nta kabura imvano. Wasanga buriya harimo akantu ariko twebwe tutabona, kuko ntabwo abantu bavugira ubusa gutyo gusa. Mwana wawe, ntagusobanuriye bihagije, nakubwiye biriya wigumya kubitaho umwanya, ahubwo reba imbere ahazaza hawe. Nta biriya wibitaho umwanya, oya, wigumya kureba ibidafite umumaro rwose, sibyo? Ese bro, bimeze bite ko mbona mwarakaye ikindi? Ndabona munijimye mu maso cyane, sinzi ikintu cyabaye. Ubuseke ngusobanurire gute basi? Ubu ngubu tuvugana papa ari mu rugo, arimo aringinga yagirwamo ukore ngira rero ko basi yatuza, kuko ibintu aba akora, ibyo aba avuga, ibyo kunsuzugura bitarangira, urumva biba byanjeniye ku buryo n'ubu ngubu umutwe mbona ngo nawe utaye. Ariko njyewe hari ikibazo nibaza kikanancanga. Okay. Ngo ni ukubera iki nahisemo ko papa yambera umujyanama mu rugo? Yego. Ngo nawe noneho ugatekereza, ubu se data atambereye umujyanama mu rugo, ureba uriya mugore wagira ngo sinzi ukuntu wagira ngo afite ibisazi mu mutwe. Reba, ndirya nkimara, nkagerageza, urumva, ikintu cyose ashaka nkagikora, urumva, nkagura ibitenge, nkagura inyama, nkagira ute, nkamuha buri kintu cyose yifuza, ariko ntabwo aba akeneye kunyumva. Rero ahubwo njye sinibaza impamvu mbajije ikibazo. None se hari amakuru waba ufite neza ko mu biba mu rugo rwanjye, cyangwa se kuba umugore wanjye atishima, papa yabifitemo uruhare? Aha wenda nyine sindi mukuru cyane, kuko murabizi ko ari njye muto hano mu rugo, ariko njye ndabizi neza, mfite amakuru ndetse yizewe ko atagira uruhare mu gusenyuka k'urugo rwanyu. Rero mugerageze muhagarike mu rugo rwanyu. Ngo iki? Nta kizirika kandi wicaye aho muri wicaye aho ukora iki? Kugira ngo bitungane, mwana wa, nari ndi mu kazi kanzengereje. Ntabyumvaga n'ubundi, nageze hano muri mu masoko. Umwana wanjye, siko ndeba umeze nkaho ibibazo byakurenze, ni amahoro? Oya shani, ko ntabwo ukajya ukora ibyo ngibyo mu isuku, nawe wivumbura nk'umwana ko siko wivumbura utunwa twe tugahita duhinduka. Wenda reka mubwire uko Utangiye se ko mwa Oya, reka mubwire ukuntu uzajya ubigenza neza. Wenda nizajya ntari ku cyumba wawe, sibyo? Nimara kugenda, nushaka umwotsi w'amazingaro nta kibazo kabisa, ariko mari mu icyubahiro cyiwe, sibyo se? Ukuntu uvuga umuhungu wawe. Nta kibazo se, rega njyewe undeba ni wowe. Uzi iyo ugize gutyo ukumva mbona ari sawa. Nyine ujye umenya ko nkubikiye amabanga, nawe unyubahe kuko udushaka. Ariko nanjye urabizi ko ku ikofi ntajya nigambura. Nga nanjye nicyo mwemera. Ntugire ikibazo, reka ariko reka mbabwire, uzi ko nka buriya iyo usuzugura umuntu nka kuriya, hari umuntu wakagombye kubaha nawe abitekerezaho cyane, akagira ikintu ashobora kuba yavumbura. Ariko si ubundi ko mukunda aba yamenye ikibazo kiri? Ibyo byose koko. Ntacyo byantwara, kereka niba mbe haba harimo ikibazo kubera kuri ko. Reka nanjye nta kibazo kirimo sha, ntera kuvuga kandi ubwo ni ukushaka ahandi hantu umuntu, si byose? Erega mama, ubu ngiye maze kwiyakira pe. Sinzi impamvu n'ubu ngubu mukindeba mukambonamo ibibazo, mukabona ko mfite stress, ariko ngiye muri njyewe imbere nariyakiriye, nsigaye numva n'ibimbaho n'ibyo mbona nta kintu kibuze imbere yanjye. Mwana wanjye, jya ukomera nk'umugabo, ni umugabo, kuko buriya umuntu iyo atari umugabo ntabwo abasha kwakira ibimubayeho. Rero ubwo uri nko kuba umugabo, komera, komera. Mama, ibyo muvuga nibyo, njye maze kwiyakira, nsigaye numva ibintu byaroroshye. Ubu uyu mwanya noneho mba numva umugore wanjye ari proud ya, mbega ari proud ye, nta kintu kimbangamiraho na gitoya. Komera, nibyo mwana wanjye. Erega umuntu ni uw'imbere. Ubwo wamaze kwiyakira rero, umuntu w'imbere yamaze kubyakira nyine, naho ubundi ahasigaye inyuma nabyo bizaza, ku buryo nta muntu uzajya kureba ngo agusome n'ibibazo. Kandi mwana wawe, Komera, uba umugabo. Mama, ni ukuri murakoze, kandi buri gihe iyo nje hano ndaruhuka njyewe pe. Na papa wenda n'ibyo arimo mu rugo, arimo arira, mwinginga, ageze ute, aransuzugura imbere ye, ariko mba maze kwiyakira, ubwo sinzi nyine ukuntu biba bimeze, ariko buriya bizagenda bigenda biza gahoro gahoro. Erega mwana wanjye, ikintu cya mbere cyashimishije ni uko wamaze kwiyakira. Igisigaye rero nacyo uzakirwanya, uzarwanye akantu ko guhora uzinze umunya, wereka rubanda ko ufite ibibazo. Kandi mwana wawe, ntakubeshye, umugore wawe ntabwo ariwe uzagushakira ibyishimo, na so na nyoko ntabwo ariwe uzagushakira ibyishimo. Ibyishimo bizashakwa nawe ubwawe, guhora ukeye, guhora ufite umutima ukeye, guhora useka. Urugendo rw'ino si, seka, nta mpamvu yo kubabara, urumva? Mama, ntabwo ntaba nageze mbere, ariko birangira byanze. Ujya wihangana. Erega papa, ntabwo nshaka ko muzaba muhangayika kubera njye, kuko mushobora gukomeza kubikora cyane, bigatuma agira umutima mubi kubera ukuntu muba munyitaho, munshyira hejuru, bigatuma yanangirira nabi. Abana banjye rero, inshingano zanjye ni ukumenya uko ujya n'uko ubaye nk'umubyeyi wawe. Ntabwo ushobora gutera, urabyumva? Nibyo, ndabyumva papa, ariko se noneho no kujya kuzana silipa ni ikibazo? Ariko ziriya ni inshingano ze. Umugore wanjye agomba gukora ibintu byose mu cyumba, akaba ari umuntu by'amasuku, ntabwo ari we ugomba kuza gukora mu cyumba. We se yaje gukora iki? Ni inshingano ze, umugore ni inshingano ze kuma keya, ntabwo ari ugomba gukora biriya byose, sibyo? None se papa, muba mushaka basi nk'umwana ntagire ikintu nkora mu rugo? Erega nawe agomba kubikora nk'uko nyoko yabikoraga. Nta mpamvu yo kugukoresha nk'aho uri umwana w'akazi hano mu rugo. Erega n'ubundi papa, uriya ntabwo yaba nka mama pe. Ibyo koko. Mwana wa, ubivuze ukuri, none ntabwo naba nka mama wawe, ariko nanjye nk'umu